Mashyi menshi cyane. Reka tubakorere mwiza twakaga mwiza, ariko kandi koro ujye ukomeza undebere hafi aho umumbwira uti twagukoye inyana za nyina ziriyo. Amazina y'izo ugiye kuvuga ni izabyaye wakowe igikoma. Mwishimamine maruhimbiye mpamagara n'icyogere ikitaba n'ingoga ngoma y'akaringa nzakurata. Minanya isumba imitwe y'ahandi rwigiriza ngabo ya Rwashema nkwerekana ibirori bimaze gushira. Imana imaje gutabura imanzi mbona minyamibwa nyihamagana ubwuzu nyitaba n'ingoga ingoma y'akarinda ndakundira vume. Yarayivumereye mu mutara umutana mu kwiza ibitugu ni muri Kigali nanga kubikigana mu nkunda ngendanira y'u Rwanda. Ngo rwa bicuma na Muhanga ihagaze ireba ibwami iravunyisha abari baragiye ngo kubacika inkokora batubwira inkuba ndende yaje ni muharerwe mu mwanya tubwira imanzi mara mwaga nzihamagana ubwuzu nyitaba n'ingoga. Ikirere kitararenga mbona izuba rizirasiye mu gahanga nzihamagara ntarigo. Mpera ku Imana yagize imanzi mpamagara igitare cy'igitego. Burya ni ndende isumba imitwe bamaze gukorakorana batitubwira twumviza hereza ni Muhanga amaso mu rwambariye mubona isohotse ifite amahembe atemikire. Iyo ni ikirenga ni ikirezi Imana ijya kwirema ihagaze mu ruhanga ikoraho urusiga rw'amasine ku maso maze irakunda isohoka ari amasonga iteze neza. Nyamibwa mbonye ko izisumba ku mpeta ihamagana ubwuzu. Umwami abonye uwo mwanya ambarira umwaro ngo nkunde nzerekane imanzi maramwaga maze shebuja impanzi mparabanye zimaje kwikoraho urugori. Nyirazo yiteye ikamba atamirije impundu zivuga urwunge niko gusohoka urwambariro zose zishinjagira. Yakandagiraga imbere abayitegaga ibiti ibikojejeho ikinono biraturika abayitegaga amabuye yakandagiye ahinduka amazi. Mbonye ko bayurwiririza nanjye ndihara ndakunda nyihamagana ubwuzu. Babagira inka bagira imana, babagira imbwa bakagira impanuka. Ubwo ari mu gitondo cya kare kare inyoni zijwigira, nibwo numvise urusaku rw'amasasu mu gishanga, amfata igisingiti n'umunze ndanyurukira ku kibuga. Nuko mpagaze ndatungurwa cyane ngo nsanga inzira vuba ivuganya abajura, niyamira mvugika imubiri izo barahurura. Ngabo kwa Mutangana bariyamira, ngabo kwa Rukara ntibarangwaga, kuko n'abahigaga mu byeyi nkabahiga mu butwari, nuko inziza zirabyibuha. Nuko mfata igisingiti n'imiganzo mu karuri, imaze inzira kurutwa irabyibuha. Ngubwo ari mu gitondo nzimurana Burera, nuko murana abazungu bo kwa Bonsoni, ngo bataka ziravumera, biga imbere zirabasatira, ngo ubutwari bwazo burabatangaza, abakora mu byumba byabo barazifotora, amafoto yagizo bagize ibendera by'ibihugu byabo. Nubwo naziragiye imizunguruko ya Ntimbo, nuko ziragira n'imizunguruko ya kera, ngo nuko haza agasimba karazitera, agwibera agatungikanije rya Rusakiza, akamara icyumweru kagishiyo. Nubwo nagishije inama bagenzi banjye, bangira inama yo kugishira imasisi, nuko zica kuri Goma, nuko murana abagabo babiri, umwe arabwira ngo izo mvu zijyanye akagabo we, ngo nuko ndamubwira ngo njye ntabwo nta kagabo, kuko nta kagabo k'inzobe kabaho, kandi burya sinoba akagabo, ngo kandi nahuriye muri iki gitaramo namwongereza n'amanu, ngo maze rwema tuze gucukiririza ngaha burya amasaha yakomeye. Warwiriziga impambara imaze gukwanya n'igikwambo n'igitero cyazo kimanutse ari igiti kiri imanzi zigenda imbere ari isonga ntiyashyikirwa. Mbonye ko imaramwaga ariyo yagiye imbere yihamagana impambara yitabira hejuru ikina hejuru inkoni inyana zikarigita, burya ni umunyana ukumbuye ibwami ntidaharuka kureba mu birori njye nahise nkora bikina. Mbonye ko imanzi imaze umwaga umwami umpaye umwami umwitera wumpana ishyaka amarere nyambukana uburiza. Mbonye ko indege zitashyikira iyo ntamati nyihamagana ubwuziza ari ikirenga, ntiburya ntiyaboneye mu rwa Kigali Kigeri, niyakamira abakobwa ikabarinda kugumirwa, yakamirwa abana ikabarinda bwacya, yakamira abasore ikabarinda gususumira, yakamira abasaza ikabarinda gukoca. Datajya kugira ibyiza. Aha hari amasahani ngo asatira misa byose bikabyara umusonga w'amasegonda. Yakirira inkuru iyi nziza. Ikomeje rwose urampaye impaga inda n'umutima, njye ntacyo mfite nakwihera data. Nyemera ngusabire ku Mana ku munsi w'amateka Uwiteka nagera ku izina ryawe azashyiremo imbabazi witahirije abatareba ibyo wakoze mu isi. Maze unkundire rwema mbanze kitsaha ze niyereke data. Burya ntengutse ku karubanda abantu bazigabije inkumbu rw'inkubise amaso amasarabwira asetsa amaraso kenga yarasa nose nisege inkomere inkomezi inkokora urugamba rukijya kurangira intambwe nyatamira hejuru intambara nyihagazemo rwaga sesera igitera iburyo n'ibumoso umubisha akikangura ngo yikagate ku ngabo ayitetse rwagati ibindi ikoza ku butaka ryumvikana n'urutare rikomera nk'umukogoto w'inkotanyi baje kwanamiza urutirigongo ndarekera ndakuye ngo ategere ihera ku icondo yasira mbona itsimbo zimuguye imbere yaretse amabere mu rugamba ntibashyikira ubwo kotanyi n'inkotanyi ukambika gatuza ubusa mu rugamba rw'abagabo abari bamwiriye iburyo n'ibumoso baramukinguruka ndikura ku rutugu ngo nimutere ashya ubwoba ageze ngo akure agatsi yiruke ndanyaruka mukubita umwanzuro tuzi mbonye ko agiye gukubita umusaya kwiwe ntabwo yapfa muramiza agatsinsino ndamwegura data nyemerera wongere umugisha kuri Imana yampaye mubyeyi urakoze Imana yaguhaye amaboko agaba gukomereza umugisha uzasaze wisaba ntukajye usaba ukiri ku isi uzahaza abawe natwe twese ngaho nkundira nanjye mbe nigiriye kunywa aya mata ababyeyi bampaye komeza ucutse inyamibwa nyabusa Maze kunyemerera njya nkunda kuvuga make kuko nanjye niko ngana uze kunyemerera wakire wowe inka zawe maze uza kunkundira nsubire mu rwuri urakoze cyane mubyeyi arakoze cyane ndinze amazi kuko nzayanywa narohamye mubyeyi mwiza uze kunyemerera njye kwibwira umubyeyi dore ko burya umubyeyi yambujije kwivugana inzoga burya navutse neza ndi uw'inkotanyi ndi umwana w'abagunga mu Rwanda rwose ninjye mutahira wambara karavate na diyama navutse neza mvuka n'inzobe niyo rubavu z'amashanyarazi ndamurika burya ndi nkubita idatinya zirusura kamakuzi kamaze rukinkara gutarabona abanyamugenda muze imbere burya uriya musore mwamubonye ngo umusore wamujyanye yari yambaye iki yari yambaye isaha ku kuboko yari yambaye isahati ya returuso yari yambaye karuvati imena igituzi karimbura amabuye uramuramutse neza umwubahirize niwe mwambaranye impeta ako karamaze utugutu ariko burya sinananywa n'amazi mashyi menshi cyane.